Mbahikaze bakunze guteka bakunze ibigikoni uyu munsi nabateguye kubatekera inyama zisanzwe twaguze ikiro cy'inyama ariko inyama z'imvange ku buryo tuzakuza gukora agasosi gasanzwe tuzakuza kurisha akawunga warisha n'umuceri warisha n'ubugari nkuko ndakambwira ngo ndakawunga n'ubugari ubundi njyewe nibyo nkunda kurusha ibindi byose reka nkwereke rero ibyo turi bukoreshe kuri uyu munsi wa none tubanze tunakate n'inyama njyewe rero nkunda inyama zikasemo duto dutoya ntago nshaka kwaga umuntu najya kurya akate uruntu runini ubone bimugora no kwasama kugira ngo ayirye igufwa nabwo ntago ari byiza kuri kokora urisigiraho inyama nindangiza ngere nkate duto dutoya zirogeje neza ubu tugiye kuzimarina rero kumarina ikintu cya mbere ndafata tungurusumu utu gloves dutatu tungurusumu rero eshatu nafashe none tugiye kuzikata ushaka wanazisekura byagufasha shopping dushyire mu nyama sosi ndashyiramo utuyiko tubiri dutoya cyangwa twatuyiko tw'icyayi kamwe tubiri amavuta ubwo reka nkoresha ikiyiko kinini ndashyiramo ibiyiko bibiri binini kimwe biba byiza iyo mpimye bibiri black pepper ndashyiramo gakeya sinzi ko ndibona binyari nka kimwe cya kane cy'akayiko cyangwa se pinch beef masala ndashyiramo akayiko kamwe gatoya ugayibonye ko ari beef masala kamwe yonyine n'umunyakunyu gakeya nka kimwe cya kane cy'akayiko gatoya ubundi tuvange ubu turi gukora icyo bita kumarina inyama ushobora kuzimarina hagati y'isaha iminota 30 ako ngiye kuzitegereza iminota hagati ya 15 na 30 ufite umwanya munini waziraza no muri firigo zisimarinye nta kibazo utanafite n'umwanya wahita unanaziteka nabwo ntacyo byangiza gusa uko zitinda mu birungo nibwo ziza kuza kuryoha kurushaho ni nabwo binatuma zinoroha dupfundikire tuzireke zimarine nta mazi nashizemo nta kintu n'ikintu na kimwe nk'uko ubireba ndagiye kubireka bizana amazi yazo iyo zidahiye nibwo nyongeramo amazi ariko ndazireka zigahishwa n'amazi yazo ku muriro mukeya ngiye rero gukora ibirungo mu gihe inyama ziri ku muriro mukeya tuzirindire kugira ngo zishye tugiye kuba turi gutunganya ibirungo ikintu cya mbere agasenda turi inshuti icya kabiri igitunguru ndakoresha kimwe ufite na bibiri na bitatu nta kibazo poivro seleri tungurusumu n'inyanya nyuma y'iminota nk'itatu urabona ko amazi yayisazamo ushize ku muriro mwinshi ntabwo bikora niyo mpamvu mbwira ngo ntabwo bikora kuko washyize ku muriro mwinshi ushyira ku muriro mukeya ukazireka zikabira ukaziha umwanya rwose ugiye gukata utahera kuri tungurusumu urabona n'utu gloves dutanu ushaka n'inkeya kuri zo nta kibazo na nyinshi kuri zo nta kibazo ibirungo byinshi burya biryoshya ibyo kurya
urakanda gutya tugacika gurika warangiza ukabona ngo kata niba ndabyita gushwanyagurika niba ndabyita gute mujye mumbabara muranse kanga ikinyarwanda cyanjye ngo ndavuga ngo isome ngo ziri kubira ngo bavuga ngo riri kubira ngo ibiki ikinyarwanda mu maso abira ariko nyine nzajya nkonyihanganira karwo rurimi rwonyine nzi nkaba nduvuga nabi buriya simfite ikibazo ba disi mwe ndababaje Okay, tudukate duto dutoya. Nanone ufite isekuru wawe isekura nta kibazo. Poivre. Poivre nanda katonu gubi cube. Uto butoya. Tega na chef ushaka gukata nta mategeko rwose mpanga nta tegeko nshiraho tega no ushaka gukata ibintu byawe ushaka binini ushaka dutoya mujye mu breaking the rules ni gumenye ubundi uko ibintu bikorwa no breaking amategeko ubundi bizagenda gute niba baravuze ngo ibintu bizakorwe muri ubu buryo ukabikora mu bwawe ukareba ko biba successful niko kwiga nose kwiga no guhora ku bintu bimwe urabona ko zabyaye amazi menshi cyane ubundi uva tushobora kuzireka hagati y'iminota 30 na 40 nkareba ko zahiye ngise gutya ndabona zigikomeye iyo mbona gutya ziri gushanyagurika nibwo mbona ko zitangiye koroha kandi aya ni amazi yazo nta mazi ndongeramo nakama turareba ko ziraba zimeze angana nka nyuma y'iminota 40 biterwa n'ukuntu inyama zawe zikomeye iyo zoroshye bifata umwanya mutoya iyo zikomeye wongeramo amazi njyewe ntabwo nigeze nongeramo amazi ahubwo ndaza kuza kuzireka zize kuza kubira zimaze kujyamo inyanya n'ibindi birungo byose urusumu tamata ibitunguru poivro ibitunguru mbishyiramo nyuma ko ntabwo mushaka ko bigira bishya vuba mbishyiramo isosi yahiye byose ushaka kubiza kugaragaramo hejuru ibyo dukaranga aya ni amavuta namarinishije nta yandi mavuta nigeze nongeramo ni amavuta yazimarini tureke ibitunguru tubikarange bishye sinzi kugereranya iminota urakaranga kugeza igihe ubonye bifashe kandi kubishaka ushobora kuba iminota 2, 5, 7 biterwa n'uko ushaka ibitunguru byawe ko bimera ariko kugeza igihe ubonye ko ibitunguru byahunze bimeze neza kandi byose biterwa n'umuriro uri gutekeraho dukate sereri kuko tugeze aho gushyiramo ibirungo dukate n'inyanya ntabwo nshaka gukata ibintu byinshi rwose uretse gukuraho akagatima niyo wakatamo kane niyo warushyiramo rwose nta kibazo ariko nyine nuko akamashini kanjye kapfuye akablenda ubundi ngiye nkunda kublendinga inyanya ufite ubwo na paswari wayikoresha aho bigeze rero ndabona inyama zanjye zimeze neza urabona ibyo nakubwiraga by'ibitunguru ubungubu nibwo nashyiramo inyanya cyangwa se nashyiramo n'ibindi birungo reka nshyiremo sereri kubera ko ntacyo gipfa ubusa ndacisha mu tundi tuzi mbone gusukamo simaze kubimenyera se byo gupfa ubusa mfate na tomato paste biterwa n'iyo ukoresha nshyiremo kimwe cya kabiri nyuma y'iminota rero nk'icumi inyama zahiye inyanya zahiye isosi yegeranye nshyizemo igikombe kimwe cy'amazi ngeremo amazi mpamvu nshyizemo menshi ndagira ngo aze gukama ariko abanza abiremo isosi ibe neza ku isosi y'ubugari cyangwa isosi yo kurisha ikindi kintu cyose ugomba kubifasha kanongeremo agasoya sosi nk'ukunda isosi isa nk'aho yijimyemo irakeye cyane akayiko kamwe tuzereka zibiri iminota 3 bya bitunguru mbishyiramo nyuma mbashaka ko bigaragara mu isosi ufite n'ipavuro wabishyiramo bisa neza
ushyiramo ibitunguru ku munota wa nyuma ubundi nyuma y'iminota ibiri rwose isosi irabihiye twarure tuyitesitinge byahiye birasa neza birahumura neza agasosi gafite akabara keza dushyiraho gapersire kugira ngo bigire n'akabara keza wow so inyama zahiye zirasa neza namwe muri amaso arabaha ariko uyu munsi muramubwira ngo testing nirwa n'inginga bo tubana nabo ngo batestinge baranga kuri ubu ngubu shout out to my sister big sister birarya kugira mukuru wawe so Amida karibu cyane kuri Queen Claire murakoze cyane ngaho tubwire rero ukuntu inyama zimeze uri mu bantu bakunda n'inyama ni umusinga kazi kamanishyiramo agasenda ariko nkunda n'urusenda eh kundushe ko tutadusangira ku isahani imwe ariko kashyiramo agace kuko arambwira ngo nishyiramo akashoboye ngo nishyiramo ko numva ngaragendera kuri speed yanjye kuko mu by'ukuri ndakurusha yamirekera uraho nyinshi urayihe ni hano kandi urakora cyane ni akazi kawe n'umupfu yaruka yambwiye ko bimeze ziraryoshye pe kandi ntabwo zihiye mu buryo bwo ku ngo zira zishwanyutse umva zitazi ku muryo inyama kumbeza nk'umwijima ibyo yahiye imeze neza ziraryoshye zimeze neza kamabwiza ukuri yuko niba ushaka guteka neza agasosi keza k'umugari karyoshye yiteke muri ubu buryo ibirungo bikeya agasenda kumvikana muri atabamo agasenda ntabwo bizaryoha reka mbabwire ngo mwakoze kumurikira mujye kuri YouTube yanjye mukore like mukore comment mukore subscribe ubundi ndabakunda cyane muri inshuti nziza 17,000 n'abantu 400 ni benshi cyane ndabubaha ndabakunda kandi urukundo muri kunyereka muri iyi minsi ndi kubyibuha ndi kugenda mbyibuha mbyumva murakoze cyane ciao ciao.